Baikaze na none mu isaha y'ibitabo n'amateka. Uyu ni umwanya mwahariwe kugira ngo mwebwe abasomyi, mwebwe abanditsi, mukomeze mugire uruhare runini mu kubaka sosiyete nyarwanda, mu kubaka isi ya none. Uyu munsi ndi kuri Kigali Public Library, ni isomero ry'igihugu riherereye ku Kacyiru, aho naje mu gikorwa cyo kumurika igitabo cyanditswe n'uwitwa Akariza Lorette, yamuritse ku mugaragaro igitabo yise The Wet Under the Rainbow, bivuga mu Kinyarwanda gutota mu. Na Akariza Lorette wanditse igitabo The Wet Under the Rainbow, bivuga mu Kinyarwanda gutota munsi y'umukororombya. Ni igitabo yanditse hashize imyaka myinshi agitekereza, ariko uyu munsi akaba yifuje kukimurikira abasomyi. Reka ntangire muhe ikaze. Murakoze cyane. Gutota munsi y'umukororombya bishatse kuvuga iki? Niki cyabiguteye? Gutota munsi y'umukororombya ni igitabo cyanditswe mu Rwanda. Nashakaga kuvuga ku nkuru z'urubyiruko rumwe rukimeze nk'urutose kandi bari munsi y'umukororombya y'icyizere y'u Rwanda ruri gukataza mu iterambere. Ariko nashakaga kwibanda ku nkuru zimeze nk'ibibazo urubyiruko rukwiye kwigaho kandi rugatekereza, rugashyiramo n'imbaraga kugira ngo bakomeze bubakane u Rwanda n'ababyeyi babo. Niki cyatumye uvuga u Rwanda rurimo abantu batose? Reka nkoresha iryo jambo. Niki cyatumye utekereza ko hashobora kuba harimo abatose? Icyatumye ntekereza ko hashobora kuba harimo abatose, igihe cyose kugira ngo ikintu kibe cyiza upfanaho ikintu kibi. Impamvu niteye ku batose ni ukugira ngo nabo bume, twese dufatanye mu kubaka u Rwanda. No, iki gitabo kigendeye ku mateka Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, kwereka urubyiruko aho ruhuriye n'amateka n'ukuntu bakisanisha nayo bayakira uko ameze, ndetse bafatanya n'ababyeyi babo mu gukomeza kubaka no gusigasira ibyo bagezeho nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Iki gitabo urashaka ko kigera kuri nde? Ninde uri kwandikira? Kubera iki muhisemo iki gihe? Igitabo ndi kucyandikira urubyiruko ndetse n'ababyeyi babo bose hamwe, harimo inama zibagenewe kugira ngo basome, bumve uko bakwiye gufatanya kugira ngo bakomeze gusigasira ibyiza u Rwanda rumaze kugeraho. Impamvu mbitekereje none ahanga, nabitekereje kera ariko nibwo aribwo mbashije kubishyira mu nyandiko ngo zijye mu bitabo bijye aho bose babisoma. Nibwo nicyo gihe mboneye ubushobozi buhagije bwo kugira ngo igitabo cyandike, ariko igitekerezo cyaje kera cyane nk'uko wabikomeje kubivuga. Uranditse bibaye ngombwa ko kimurikira abantu, ariko se turagisanga hehe? Reka mpera aho ngaho hanyuma tuhite twinjira mu birimo mu gitabo mw'imbere. Igitabo cyo turagisanga hehe? Turakibwirwa n'iki? Niki kiri buze gutera abantu inyota yo gusoma igitabo? Baragisanga kuri Library Kacyiru, ku isomero rya Kigali, cyangwa se bandike kuri website Imfura Heritage Rwanda, cyangwa se bayandikire ku nkuta zose ku buryo bwose bushoboka, bambonaho bayandikire nakibagezaho mu gihe kitarasakara mu masomero yose yo muri Kigali ndetse no mu Rwanda hose. Icyabateye inyota yo kuyigisoma ni uko bagomba kumenya yuko igitabo nibona cyandikiye ari ababyeyi ndetse n'urubyiruko, ni icyabo kugira ngo bagisome, twese dufatanye kubaka u Rwanda rwiza duhora dutekereza, yaba ari urubyiruko ruve mu bibazo rwahejejwemo no kuba batumva ko amateka ari ayabo, yaba ari n'ababyeyi barushaho kubafasha. Murakoze. Iyo umwanditsi agira inzozi akazishyira ahagaragara, hari kiba kibimutera? Reka mpere igihe watangiriye kwandika kugeza iki gihe, niki gitumye ushaka kwandika, ushaka gusohora bwa mbere igitabo nk'iki ngiki? Ikinteye bwa mbere gushaka gusohora igitabo nk'iki ngiki ni uko ndi kubwira u Rwanda nifuza kubamo, nifuza kubona ruri gutera imbere, kandi ndashaka kubwira urubyiruko rugenzi rwanjye kugira ngo twese hamwe twisange turi gushyigikira amateka hato ejo n'ejo bundi ubwo ababyeyi bacu batazaba hari atazazima, ahubwo azashimangirwe natwe dusasigarana u Rwanda rw'ejo hazaza, tuyashimangire ndetse tukomeza no kubaka dutsindagira ibyo bagezeho, ndetse twubaka n'ibindi bishyashya kuko urubyiruko rwifitemo imbaraga zidasanzwe, ikibura ni icyizere gihagije kandi nacyo bari kukigenda bakigerageza. Twese hamwe rero nta kugerageza, dushyire hamwe kugira ngo iki gitabo yaba ari ibivugirwamo, yaba ari byanditswe nanjye, nawe wakandika ikindi
cyunganira icyanjye cyangwa se gitandukanye n'icyanjye ariko hanini kugira ngo twese iki kibe igihe cyo kudukangura nibyo koko ugarutse ku cyizere ubwo wari urimo werekana igitabo cyawe ku mugaragaro uyu munsi wagarutse ku ijambo icyizere amagambo umwanditsi witwa Mfuranzima Fred yakubwiye agira ati nubwa mbere nawe n'umukobwa utigira icyizere muri ibyo byatumye wongera kugira ubushake wumva wakigirira icyizere ariko se yakubwiye ryari iki cyari kimuteye kuyakubwira mbese wiyakiriye ute icyo gihe wari umeze ute ntago yambwiye ngo nubwa mbere mbonye umukobwa utagira icyizere ahubwo yarambwiye ngo nanga umukobwa utagira icyizere ntago yaranze rero nagombaga kubyigira nkaho nigira icyizere yabimbwiye nshaka kumubaza amakuru yo kwandika nari narabivuyemo ariko ushaka kumubaza bandika bate bigenda gute duca muzenzira inzira zisa nkaho zinagoye cyane ariko ndi kubimubaza n'umushaka n'ukuntu bikomeye nabonye ko bisaba nta kindi kintu bisaba kugirira icyizere ukabyuka ukabikora yego papa wawe ukubyara wigeze kumuganiriza umubwira ko ubona abanyarwanda umwe acaha undi acaha kandi ukongera ukamubwira uti papa ndashaka ko izina ryanjye ndumva izina ryanjye rizajya ahanaha niki watekerezaga muri icyo gihe niba ubyibuka niki cyatumye umubwira aya magambo biragoye kubyibuka ibyo byo ntago ndi kwibuka mbimubwira ntago ndi kwibuka mbimubwira ashobora kuba nari nkiri umwana ariko kwandika nibyo kwandika nabyanditse mu buryo bwo gutambutsa mesaje ntago nari nzi ko nzavamo umwanditsi ariko nayo yabaye inzira mbona ina nziza cyane yo gucishamo mesaje y'umuntu ashaka gutambutsa niyo mpamvu nshishikariza abantu bose gusoma kuko mu gusoma habamo ubumenyi bwinshi buba buhishe rero baba bagomba kubuhishura kandi igihereza agaciro ikintu kurushaho n'uburyo wagikozemo ni impamvu wagikoze n'uburyo wagikozemo rero gusoma bibi byabo bibe bumve ko hari byinshi bahishwe mu nyandiko bajye kubivumbura bajye kubisoma bizaba akarusho mu Rwanda twese dusome byaba akarusho wahereye kera wandika mu byo nakoze ubushakashatsi n'ibyo nakomeje kumva benshi bavuga nagira ngo nkubaze musaza wawe igeze kugira ati bwa mbere wandika wanditse mu ikaye ku bw'amahirwe makeya iyo kaye uza kuyibura umuntu ukurikiye ashobora kwibaza ngo hari handitsemo iki niki cyatumye ubabara kuko numva warababaye ibyo aribyo byose niki cyatumye wumva umeze gutyo hari handitsemo iki iyo kaye ni icyo gitabo na nonshinze uyu munsi nacyanditse bwa mbere kiri mu ikaye ntumva ko kizavamo n'igitabo na nonshinze uyu munsi impamvu nababaye ni uko numvaga ko byari inzozi zanjye gutambutsa ino mesaje yo kubwira urubyiruko yo kwereka urubyiruko ingaruka bari guhura nazo bari guhangana n'amateka batabayemo ariko nabo bafite icyo kibazo cya transgeneration trauma nakomeje kuvuga akaba ari nayo mpamvu numvaga mfite iryo shyaka ry'uko ngomba kugisohora ndababara paka igihe nongeye kucyandikira bundi bishyashya waba wageze ku ntego yawe kuko waba waributse neza ibyari biri muri iyo kaye waba unyuzwe mbese ku buryo nibyo usanishije iyo kaye ibyari birimo nibyo wanditse byose waba warabigeze nk'uko byari byanditse muri icyo gihe muri iyo kaye ahubwo nongeyemo kuko nagiye uko nakomeje gukura niko nungukaga byinshi icyo gihe nacyanditse kera ariko nongeyemo ariko umwimerere uwo ibyari biri muri iyo kaye nabuze biracyari no muri kino gitabo nkeka ko bikwiye no kubisoma ku bantu bajya bacika intege byari bikwiye kunshi intege sinongere kwandika nibyo buri wese ashobora kuba ari kunyuramo uyu munsi cyangwa ejo agacika intege mu rugendo rwe ariko ibiryoha biba bivunanye birumvikana ibiryoha biravunanye reka dutere amatsiko abari abaza kwifuza cyangwa abazagira inyota yo gusoma iki gitabo wiyandikiye Akarize Lorette ndagira ngo use nk'uvuga neza neza ibiri mu gitabo ubisobanure ku buryo utera amatsiko abantu bazaze kugishaka aho kizaba kiri hose ntago navuga ibiri mu gitabo byose ngo mbirangize ariko ngiye kubabwira mu ncamake ni inkuru nyinshi z'urubyiruko rugera
mubana bagera mu bana batanu buri wese avuga inkuru ye mu buryo yahuyemo n'uwanditse igitabo ari wo muhungu witwa Cyusa ako ziragaragaza uko urubyiruko ruhangana n'ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi no muri 1994 kandi batari baravutse kuko uwa mbere avutse nyuma y'imyaka 3 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi no muri 1994 uko bakomeza guhangana nabo mu buzima bwabo bwa buri munsi uko bahura n'ikibazo cya transgeneration trauma bo bakaba batabizi nuko bakomeza guhangana nacyo ndetse banakomeza kwiyubaka bafasha n'ababyeyi babo kwiyubaka muri rusange n'izo nkuru zirimo ndahamya ko mu rubyiruko batanu bari kumwe babiri bazasangamo inkuru zabo babiri cyangwa batatu bazasangamo inkuru zabo kuko nagerageje kuvugira urubyiruko rwose mu Rwanda yaba abari mu Rwanda n'abari mu mahanga bityo n'ababyeyi babo bazumva icyo bakwiye kubafasha kugira ngo biyubake noneho bumva ko bari no gusigasira amateka yabo noneho tureba muri kamera tugiye kuvuga tugiye kubwira abanyarwanda bafite ikibazo twakita nkuko mwakomeje kugenda mubivuga transgeneration trauma ubadressing ubabwire icyo bakora kugira ngo nabo bamere nka Kariza Lorette ugaragara uyu munsi yandika transgeneration trauma shaka kuba ari nabwo bwa mbere ugiye kuryumva iryo jambo n'uruhererekane rw'ihungabana rushobora kuva ku mubyeyi rujya kuri kubyiruka nk'uko bamaze kubisobanura mu kanya ni ikibazo kitagaragaza ko inkaca isa amabere ikibazo gisanzwe gishobora kubaho muri community yahuye n'ibibazo cyangwa se n'ibibazo by'indengakamere reka mbivuge gutyo ni ibintu bisanzwe kuba waravukiye mu Rwanda rukiri kwiyubaka ukumva wifuje n'ibirenzeho udafite nonaha ni ibintu byose bigiye bisanzwe ikintu cy'icya mbere bagomba kwimvisha ni ukwakira amateka mbere na mbere nayabo n'ahandi hantu bazayahungira nayabo none ababyeyi babo bafashe inzira ndende yo kwiyubaka nabo bagomba gushyiraho akabo ejo n'ejo bundi u Rwanda n'urwabo mu biganza byabo bazasobanura amateka gute bazakomeza kwiyubaka gute bazasigasira gute ibyo ababyeyi babo bagezeho byaba bibabaje dusubiye inyuma ariko ndabizi ko bamwe baratangiye natwe tugomba gukomerezaho twese nk'urubyiruko yego noneho ahangaha igice tugiye kwinjiramo nanone ari nacyo cya nyuma tugiye kuvuga urugendo wowe Kariza Lorette uyu munsi wa muri iki gitabo waciyemo utere ubwira abanyarwanda inzira bicamo wanyuzemo nicyo bigusigiye nicyo witeze mu nzira ziri imbere zizakurikiraho urugendo nanyuzemo ni rurerure kwandika biba bigoye ariko bihera ku nyandiko bihera ku gitekerezo byatangiye muri 2017 mu kwa karindwi igitekerezo wari uri he yego igitekerezo sinabeshya ngo mvuge ngo cyaje ryari kuko kwitegereza urubyiruko n'ibibazo byabo byampozemo ku buryo ntibuka igihe byaba byarazi ahubwo muri 2017 nibwo navuze reka mbishyire mu nyandiko narigaga nigaga mu wa gatanu w'amashuri yisumbuye Save Miss Saint Bernadette tugeze no mu bihe bigoye by'ama exam ariko ndavuga nibwo igitekerezo kiza nibwo numva buri wese ndi kwisimbuza mu mwanya wiwe reka mbikoremo inyandiko bose bazisangamo bakumva icyo u Rwanda rubitezeho ababyeyi bakumva icyo babafasha ibyo byose mbihuriza hamwe ndandika yego maze kwandika ntabwo numvaga ko bizasohoka numvaga ahari ko bizasomwa n'inshuti zanjye ariko mu buryo ntazi ubwaribwo uko inkomeza gukura ndangije ndavuga kigomba kuba igitabo kigomba gusohoka ariko sinzira niye negereye ama publishing house menshi negereye abanditsi benshi negereye abantu bose ngo bamfashe ariko iyo ikintu utaragitunganya neza ngo utere sinzi nabyita apeti ikintu cyawe ntago umuntu ashaka kukirebaho bisaba ngo ugitunganye ahubwo ukimurikire neza nari ntaragira ubwo bumenyi cyangwa ubwenge bwo gutunganya ikintu cyanjye neza ariko maze guhura na Mfura Nzima Fred ni umwanditsi ufite na publishing house yitwa Mfura Heritage Rwanda icyizere cyaraje kije noneho ntunganya ibyanjye neza mbishyira ku murongo ntangira urugendo rwonoho rwo kwandika igitabo nyacyo mu Rwanda nagoye cyane ariko cyakizeye nakomeje kuvuga cyarankomeje kiranjyana ishyaka ryo narihoranye kuva icyo gihe cyose nyiri kwandika ishyaka rero rihuye n'icyizere
birahura cyane bikagutera imbaraga ugakomeza. Yego. Icyo nitezemo ndumva cyo mbashe bwa kabiri. Gitabo kirabwira cyane cyane Rwanda ariko kirabwira n'isi yose, amahanga yose. Ushobora kuba tekizo cya Jenoside yakorewe Abatutsi banyuzemo, ushobora kuba ari intambara, ushobora kuba ari uburwayi bukabije, ushobora kuba ari indwara zabahungabanyije mu buryo bumwe cyangwa ubundi. None bakivana muri ubwo bwigunge bate, bakiyubaka gute, bafasha gute abavutse nyuma yabo bishaka kugiraho ingaruka, bashyigikirana gute kugira ngo bubake sosiyete zabo zose babaho bagiye bari. Ni ukuvuga ngo igitabo cyanjye ntabwo nifuza ko cyagarukira mu Rwanda gusa, ahubwo cyagera no ku isi hose. Ndumva intego yanjye ari ukukimenyekanisha cyane cyane mu Banyarwanda ndetse no ku isi hose. Urakoze cyane. Reka nanone tubwire abakurikiye iki kiganiro ko ibi ari akagaruka, abifuza aho igitabo bagisanga ngira ngo yakomeje kubivuga. Ni amahirwe menshi, n'indi nyungu tugize mu Banyarwanda, n'indi nyungu tugize mu banditsi, mbese uruganda rw'ibitabo rurongeye rwungutse undi muntu, rurongeye rwungutse izindi mbaraga. Reka tukwifuriza amahirwe menshi kandi igitabo cyawe kizagere kuri bose nk'uko ubyifuza. Murakoze cyane pe, murakoze. Kagaruke rero hahandi dufite n'abahesha inyuma n'amateka muzi ko babagiye kinini baranga batabarwa nk'abanyarwanda bo tujya tuganira, bajya batubwira ngo ni ubwa mbere nicaranye n'abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo wowe ntigeze yiyumva nk'umunyarwanda mu gihe cyo, n'urugendo rurerure rero bikagera ku bacitse ku icumu rya Jenoside n'abayikorewe bo nyine ibyabo biba birumvikana. Umuntu wamubariye umuryango ngo wamubariye ibye byose nyine ngo areke gukomera. Icyo nashaka kwerekana ni uko ibyo bikomere byose bigera ku Banyarwanda batandukanye. Ibyo bikomere rero uko bimeze, ntashobora abantu benshi ukoze ubushakashatsi mu Rwanda ukavuga uti iyo babuze ibikomere wumva bajya kukubwira abakize ku icumi. Ariko iyo dukoze, iyo dushatse kureba ibirenze ibyo ngibyo, nk'uko uyu mwana w'umukobwa yavugaga ngo Hirwa ntabwo yakize ku icumi ariko arakomeye. Kuvuga ko rero buri kushya y'Abanyarwanda ifite uko ukomereka, kandi bifite n'uko ibyo bikomere bigenda biherekaho. Nabigarutseho ngitangira, nababwiye ko abahanga berekana ko ababyeyi baha abana babo ibintu byose, ibijyanye n'ubuzima dutanga ariko n'ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe n'imibanire n'abantu. Mbaye nk'urugero, ushobora kubwira umwana wawe mutoya wahoze bavuga abana b'imyaka tugusubiza hejuru uti ntukajye kwa Kalisa. Ntabwo asobanukiwe n'impamvu akajyayo, ntabwo wayimusobanurira kuko wenda wowe ntushobora no kuyimusobanurira, agakurira mu bwoba kuko ntazi impamvu. Ubwoba budafite ubusobanuro rero burema igikomere mu mutima, burema ikintu umuntu atabasha gusobanura. Kandi abahanga bavuga ko ibitavuzwe cyangwa ibivuzwe nabi nibyo bikomeretsa cyane kurusha n'ukuntu wakomere ku bizi. Igifaransa bavuga ngo le nom du remadi, ni ukuvuga iyo ufashe ibintu ntubivuge ntubihe ubusobanuro, ubwenge bw'umwana bugenda butanga igisobanuro. Kandi igisobanuro kibiha buri gihe ntabwo ari igisobanuro kiba kivuze neza ibyo cyagombaga kuvuga, ariko ni igisobanuro kimutera ubwoba, kimukomeretsa, kimugumya mu ihubi no mu gihu cy'ibintu adasobanukiwe. Akura atyo rero, akura atyo, akaba nyuma yaho bigorana no kumufasha kuko ntaba azi neza gushyira amagambo ku bikomere atabayeho kugira ngo byumvikane. Umubyeyi aguteye ubwoba ukaba mu bwoba ntuzi kubishyiraho amagambo. Umubyeyi uhungabana tuvuga akavuga muzabona abana batoya bangana na ba Kaliza bangaba, ushobora kujya nk'umuntu ujya kwibuka akihisha nk'uko akagaragaza ibimenyetso neza bisa n'iby'abantu babaye muri Jenoside. Noneho igitangaje muri iki gihe, nta nubwo tubibona ku bana baba bacitse ku icumu gusa, uko umwana n'aba bandi batacitse ku icumu, uko umwana agenda yumva ibintu by'amateka adasobanukirwa neza n'uburyo bimutera ubwoba, ashobora kugaragaza ibimenyetso kabone niyo ataturuka muri wa muryango. Ni ukuvuga ko rero ibintu iyo bidasobanuwe neza cyangwa bitavuzwe neza ngo umuntu abisobanurire abana be, niba waranakomeretse ibikomere byawe ubasha kubitandukanya, kubyitaza kugira ngo abana bawe batazabitwara barabitwara. Cyangwa ikibazo rero gikomeye muri iki gihe ni ese ababyeyi bafite ubushobozi bwo gusobanurira abana inzira baciyemo? Ese biroroshye ku mubyeyi kubimubwira? Ese abana bo babibamo bate igihe batabibwiye? Ubwonko bwabo akaba ari bwo buri busobanuro, bitavuze ko ubwo busobanuro ari bwo mu by'ukuri bigenda bite? Nuko rero icyo bise transition n'utuma cyangwa se ihungabana riva ku babyeyi rijya ku babyiruka rigenda, cyangwa ku bakuze rijya ku babyiruka rigenda,
kuvuga ko baguha ibintu bidafite ubusobanuro umutwe wawe ukishakishiriza icyo uvana muri icyo bice by'ikigera gukomeza cyangwa se abisobanuye neza mu gitabo cya Lorette harimo abana bo mu buryo butandukanye nta n'ihungabana bagenda bahura naryo ndetse n'ubuzima bwa buri munsi ni igitabo cyanditse neza ku buryo iyo usoma n'umuntu wavutse nyuma ya jenoside akenshi urakibonamo kubera bitewe no kuvuga ku byiciro byombi unarigarutse kuvuga ngo ntabwo n'abasigaje inyuma y'amateka mu rwanda hari abumva ko batari abanyarwanda batangiye kubyumva ubona bisobanuye iki kuba umuntu uringana na Lorette ashobora kwandika igitabo kivugira abantu muri iki gihe tugezemo hafi yashize imyaka 26 jenoside yakorewe abatutsi yanduye ni ibintu by'agaciro kuko Lorette arafasha bya bindi nahoze mvuga bikavuga arimo aradufasha kubishyiraho amagambo kugira ngo buri wese avuge ati impamvu buriya byangoye kubishyiraho amagambo nkabishyiraho ikiyobyabwenge nuko ntabashije wenda kubishyira ku rupapuro cyangwa se n'abandi banatekereza batari kuba ari abana hari igihe abantu bavuga ngo abana baranezerewe bigize ibirumbo kandi ibintu utanasobanukiwe n'ababyeyi dusobanukirwe ngo umwana ashobora kugaragaza iyihe myitwarire cyangwa se urubyiruko rushobora kugaragaza iyihe myitwarire mu bihe bimeze gutyo icyo nashakaga kuvuga wenda nibagiwe kuvugaho ni ku ruhererekane rwa ndimo ndagishaka mu kinyarwanda icyo bita uburyo mu sitirukture ya famiye uko umuryango wubatse hari n'ibindi wenda tutavuga ariko abana bagerageza guha ubusobanuro nabyo wenda kuko twagize amahirwe yo kubana n'ababyeyi ahangaha n'ababyiruka bishobora guterana by'ibibazo nko kuba ubundi uko ingobyi y'umuntu iteye ku buryo ukura ugasanga mama ugasanga papa bakuru bawe kwa nyogokuru kwa ngo bantu bose ahenshi rero mu miryango nyarwanda iyo ngobyi yarasenyutse mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi ntabwo yasenyutse ku banyarwanda runaka ibyo bacitse ku cyumu byo ntabwo hari umuntu yarasenyaguritse nta nubwo yasenyutse gusa ariko mwibuke ko dufite n'abandi bana bafite ababyeyi baguye ku rugamba abandi baguye mu buhungiro ni sitirikitire cyangwa se ni urusobe rw'umuryango usenze abo rero nibo baheka uwo muntu hakaba igihe akuze rero agasanga icyagombaga kumuheka cyose cyarasenze kandi si cyo cyonyine giheka umuntu muzi ko iyo tuvuye mu rugo tujya no mu ishuri wajya mu ishuri ukahasanga umwarimu wasenze iyo ngobyi yagombaga guhera ku mwana nayo irasenze wajya mu itorero madini n'amatorero n'ibindi ugasanga nayo ni ingobyi isenyutse irimo adelite ufite ababyeyi bakoze jenoside Lorette ufite ababyeyi za ngobyi muzi nyine uko ziheka abantu ziri mu gihugu rusange kiri kwihuta mu iterambere ariko gifite utwenge ahantu henshi yabivuze neza Lorette ati ntabwo byabujije hirwa kwiga hari igihe rimwe na rimwe twibwira yuko hari umugabo wigeze kugira ibikomere wenda binakomeye nubwo abantu batabashije kumenya ibyo ari byo ariyahura yiyahura yakoraga muri banki afite umuryango mwiza azi uyu muntu yarize ntiyiyahure akiri muto ni gute amara kubyara ashinze n'urugo kwiyahura ni rimwe na rimwe rero twibwira yuko kuba abantu barize bakaminuza bivanaho ibikomere harimo n'abagira angwase sinzi uko bakita gusenga ubwoba bukabije igihe noneho bagiye gushinga imiryango kubera yuko icyo yubatse ari wenyine gisa nk'igishwanitse aravuga ati none nabikora ntibizagende neza nk'uko nanjye navutse ngasanga ibyo byose bisenyutse ngasanga ari nk'umuntu ushobora kwiyahura ejo afite ubukwe ntabwo rero kuba abana bacu babasha kwiga cyangwa ababyiruka babasha kugira amanota mu ishuri bivuze ko ari bazima mu mutwe neza bigenda neza niyo mpamvu tugomba kubaherekeza muri urwo rugendo kuba rero umwana mutoya nk'uyu nguyu abasha kubishyiraho amagambo meza ko bifasha ku buryo bibiri bifasha umuryango nyarwanda muri rusange kumva ngo ababyiruka ni ibiki bahura nabyo ariko bifasha n'ababyiruka kumva ngo ibingibi nta yacitse amabere ntabwo ari ishyano ryacitse umurizo kuba nakwiyumva uko niyumva icyangombwa ni uko ngira wenda nongera kubaka ibishoboka kugira ngo nongere kubaka ibyari watekereje kuzaba umwanditsi cyangwa ushobora kuba umwanditsi igihe wagize icyo gitekerezo
nabitekereje ntangiye kwandika ntabwo zari inzozi zanjye kuzaba umwanditsi ariko numvaga ko ari inzozi zanjye kuzavugira abantu runaka mbamo ubwo byari kuba ari urubyiruko kuko ndi urubyiruko cyangwa se abana twigana cyangwa se kominote ndimo numvaga ko nzayivugira ariko ntabwo nari nzi ko bizanyura mu buryo bwo kwandika kuba kwandika ni turu kuri bo ni turu ni inzira bucisha mu bintu bifite igishaka bintu icyo bashaka guhindura bandika kino gitabo Adelita arakoze cyane amaze kubivuga ngo ni mu buryo bubiri ku babyeyi no ku rubyiruko nashakaga ko kumvisha urubyiruko cyane ko amateka ari ayawe ikintu ari cyawe uracyakira ibyo bikomere ukabikira kumva ko ugomba kubana nabyo aho ugashyiramo imbaraga nyinshi mu kwiyubaka numva nshaka nanone kumvisha ababyeyi yuko abana babo bafite ahantu bahuriye n'amateka ryo ubwira umubyeyi ati njye ari amateka wenda ari kunkomeretsa kubera bo aba bisa nk'aho urubyiruko rwavutse nyuma ya jenoside nta kintu gikabije twabonye ababyeyi ahubwo barureze nibo babonye ibintu bikabije biragoye rero kumvisha umubyeyi ngo ndi gukomereka kandi we azi ibintu bikomeye cyane yanyuzemo ariko byari uburyo bwo kugaragaza kwereka ababyeyi ko n'udusigisigi dutoya bagiye babona mu maso y'ababyeyi babo bagiye bumva mu magambo y'ababyeyi babo bagiye barebera mu bikorwa by'ababyeyi babo bagiye bumva bagiye bareba ku mashusho rwarabakomerekeje nyine ababyeyi bakabyumva rero bagafasha n'abo bana wowe wagisomye ugiye wumva muriya buri umwana ku mwana wumva ko hari uruhare runini rukenewe rw'ababyeyi nanone cyangwa abarezi muri rusange ko gufasha urwo rubyiruko kumva amateka yabo kuyakira no gukomeza gufatanya nabo mu gusigasira ibyo bamaze kugeraho kuko nyuma na nyuma hashize imyaka 26 igenda iba myinshi nabo igenda isubira inyuma igenda iba myinshi bizagera igihe nabo babe bashaje ari twe bwo kuyavuga niba bataradufashije noneho ngo twumvishwe ukuntu amateka noneho hari ayacu kurushaho tuzaba ikintu tuvuga nyine tuzavuga ariko nk'abavuga ahari ukuntu twiga twebwe abize amateka revolution yo mu Bufaransa iyo turi kwiga ntabwo tuba tubyumva cyane turambura nyine mwarimu yakwiye tuzabaza kuri shapitire urayisoma ukayumva barapfuye bamaze gupfa byagenze gute mwarizana ikizamini ugakora ntago biba ari ibyawe ari amateka ntabwo ari ayacu yo mu Bufaransa ariko aya mateka y'u Rwanda ni ikindi kintu ni amateka yabo rero byari kugira ngo ababyeyi bafashe abo bana kumva n'ikindi gihe nubwo nzaba afite imyaka 50 nzavuga amateka nk'ayacu nta kadutari kavuyemo kuko nta kantu na kamwe gasize igihe kizagera n'ababyeyi batabashije kwandika ubuzima banyuzemo muri jenoside yakorewe abatutsi yo 94 buri wese ku ruhande rwe abana babo bayandike wenda bo bari mu gihe kigoye nta nubwo kwandika byari ibintu biri kuri bose nta buryo nyine buhagije bari bafite impano cyangwa se inganda zimwe na zimwe zari zitaraguka cyane ku byo bavuga ati ngiye gushushanya igishushanyo kigaragaza ubuzima bwanjye ibyo byari bitarazaho ariko twebwe ibyagezeho baradufunguriye amarembo tubona izo nganda nyinshi cyane twanyuzamo impano zacu bizagira igihe tubyandike bizagira igihe tubishushanye bizagira igihe tukinaho amafilimi bizagira igihe dukore byinshi no kurusha ababyeyi bacu kuko bo bari mu gihe kitoroshye rero birasaba kubumvisha cyane no gushyiramo imbaraga nyinshi muri bo ubwo ndumva umwana avutse nyuma ya jenoside mukuru afite nka 26 ni mukuru cyane ubu ngubu yahagarara imbere akavuga ibintu byinshi akabwira amahanga ntabwo ni ababyeyi bacu ntibasaza ntabwo kizaba igihe kigeze ngo amahanga wenda abe yanavuga ati noneho ntayabaye kubera ko ubu buri wese urubyiruko rwose agiye kumva yuko rufite aho ruhuriye n'amateka rufite aho ruhuriye na jenoside yakorewe abatutsi rufite imbaraga rugiye gushyiramo ruyasigasire ruyarinde rurebe ibiri gusenyuka noneho babigire ibyabo cyane rwose bavuga ko u Rwanda ari nk'igihugu cyabo byanyabyo kurusha uko babitekereza ubu ngubu batekereza nk'uyu mwana ari mu rugo ari bucura hari igihe ibintu bimwe atatekereza mu mutwe we mukuru wanjye arabikora natanabikora undi arabikora ariko igihe numvaga ko ari igihe kigeze ngo nabo babe bakuru bareke gukomeza kumva ababyeyi bazabikora kuko
bari no kunanirwa bari no kugira gute hari n'ubuzima baciyemo butari boroye ku buryo mu mutwe yabo bameze nkatwe kubwira ubu ngubu umuntu mukuru cyane ngo andika byaba ari ibintu bigoye ibyo byose nibyo bazafatanya urubyiruko n'ababyeyi nibyo nashakaga kuvuga kubumvisha kugira ngo dufatanye nyuma kino gitabo urugendo ni rurerure rwo kwandika igitabo ariko uyu munsi ukoze preloge igitabo urukomeze ute muri wowe ndumva nishimye cyane ndumva nishimye nawe ubwawe congratulations abantu mumuhaye amashyi byawe ni byiza kugira ngo igitabo ubwacyo gifite paji ijana n'esheshatu ni amapaji menshi umuntu yicaye agasoma ikintu yakuramo ukabona n'umwanya yicaye yandika hanyuma afite n'imana igiye gukomeza gutezwa imbere n'umuhate buriya umuntu wese ufite umuhate mu bintu akora n'impano biba byiza iyo ashyigikiye ni byiza ko namwe mwaje kumushyigikira mu gihe amashyi iyo ni intervention ya mbere byasigize hanyuma tugiye gufunga n'umwanya buri muntu ari hari icyo ari bubaze cyangwa ari bumubwire nacyo turaza kubishyiramo umuntu wumva araza kuba afite ikintu yavuga cyangwa atanga n'umuganizi cyangwa yaba azaza kuzamura akaboko turaba tubibona ndetse aho turi butunge tukababaza ndangagira amazero rete ni iki kintu witeze muri iki gitabo igitabo cyonyine ni iki cyitezemo ikibazo ahubwo nyuma yo gusobanura ibyo byose bamaze gusobanura nshaka nta kibazo umwe muri bo muri aba ngaba ni bo bamaze kunyumva kuko namaze gusobanura impamvu na cyane icyo nashakaga nagisobanuye cyane mu rubyiruko mu babyeyi buri wese ubwo sinzi niba harimo hagati na hagati umuntu utari kwiyumva ngo niba utari urubyiruko ni umubyeyi ni hagati aho ngaho buri wese ari kwita yumva icyo mwiteze icyo mushakamo noneho buri wese nabigire ku giti cye kureba cyagera ni hehe kure ni nabisobanuye njya gutangira nashakaga isi yose mu rwanda cyageze cyangije kugera muri library y'igihugu kiri muri archive y'igihugu gisigaye kugera mu malibrarizi ariko hari n'ahandi niyo hantu ushaka ko igitabo cyagera ibandi bantu bacyageraho cyafashe birenze ibyo ngibyo nandika isi mu gitabo navugaga kuri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 ariko ku isi yose hari intambara hari uburwayi bukabije hari ibibazo byinshi byagiye biza muri ino si buri wese bikaba byamusigira ihungabana nubwo nacyanditse ngendeye ku mateka y'u rwanda ariko nifuza ko buri muntu wese agisomye yaba aba muri somaliya ni urugero baragize iriya ntambara ikabije nkeka ko hari ikintu nawe yakuramo nakomeje kuvuga ngo ibuye ryagaragaye niba ricisha isuka iyo wamenye ko ufite ikibazo runaka umenye ukuntu ugiye guhangana nacyo umenye n'umuvuduko ugiye gushyiramo n'imbaraga ugiye gushyiramo iyo ubonye ari akabazo koroshye uhita uvuga ati ntacyo nzagakemura ejo ariko iyo ubonye nk'uyu mwanya baguhamagaye ati ni ikibazo gikomeye udahita mbona usohotse gahoro gahoro ugahita ugenda ni ukuvuga nabereka ko hari ikibazo gikomeye ariko ni isi yose wese yakwibonamo cyane ko hari uwo wagisomye ubonyemo abantu bameze nka divine bari mu mahanga urubyiruko ruri mu mahanga rwagiye ruhunga amateka mu buryo bumwe cyangwa ubundi abo bose ni ukuvuga ngo ninyigeza mu isi yose bose bazabageraho ni isi yose muri rusange kuko umunyarwanda yakibonamo by'akarusho ariko n'umuntu wese uri ku isi yakibonamo hari iki kibazo mbere abantu bari bazamuye ikiganza bashaka kuvuga cyangwa kubaza ngiye kubaza ikibazo binaniye nka komantere nawe ni umukorerwe twiganye mu munyamaniya urabizi ko muri arumaniya habaye jenoside ariko nanone bashidikanya ko yaba yarabaye cyangwa itarabaye umwana mutoya afite imyaka 22 yashinzwe umuryango ngeka mwe neva heri barakoranye yashinzwe umuryango wa urwanya jenoside no kurengera uburenganzira bwa muntu yanyandikiye kuri facebook arambwira ngo ashize imyaka 26 mu rwanda habaye jenoside abana ni byiza ko mutangiye kwandika ibitabo ati nyuma yawe habonetse n'undi wanditse igitabo kuri jenoside ati ni byiza ati twebwe turabivuga bakatwita abasazi
akavuga ngo byabaye mu myaka hafi yarashize ijana n'ibiri muravuga ibiki kuva nta birengejeho bikarangira ashinze umuryango kugira ngo yemeze isi yose ko bishwe abaturage b'igihugu cyabo bishwe n'abanyaturukiya n'abanyafatanyije n'iyarenze ariko na n'ubu ntabwo babasha kumva isi yose isa nk'aho ibyimba amatwi we agahinda cyaza ati nimba iki gitabo kiramutse kizamutse kikagera kure bakareba ku gahinda abana mu rwanda bafite nyuma y'imyaka 26 bishobora natwe kudufasha muri amaniya kumvikanisha agahinda tuba dufite nyuma y'imyaka 100 kuba abantu bapfuye kera tubavugiye adirita aramfasha ibyo birabizinda gukora muri psikologe wenda mbafashe andi muntu wa psikologe ashobora kuba azi ibintu bitandukanye mu bijyanye n'ibindi n'ubuzima bwo mu mutwe ashobora no kudufasha akumva yanduye hanyuma tukumva n'ibitekerezo byanyu murakoze norete ni umukobwa w'umuhanga yabivuze neza yavuze ati amateka areba n'ababyiruka kuba amateka areba ababyiruka rero ntabwo ari amateka nk'ayandi yo muri revolisiyo y'abafaransa yavugaga ni amateka ya buri muntu ku giti cye kuvuga wowe nawe ukomokaho n'umuryango wawe muto n'umuryango nyarwanda muri rusange iyo tuvuze amateka rero ngo arareba abantu akenshi ntabwo ari amateka kugira ngo abantu bazajye bicara bavuga ati kera rero nyogokuru nuko baraza barapfa barashira igitabo cya Lorette nk'uko byagarutsweho na benshi ni igitabo gifite ubutumwa bukomeye koko ni igitabo kidasanzwe mu magambo make nagiranye nawe mu minsi ishize namubajije impamvu yatumye kuko yandika igitabo akandika igitabo yandikira abantu bose kandi njye nibwira ko yari afite impamvu zo kwandika igitabo cye ku giti cye ni ikintu gikomeye icyo nshaka kuvuga hari imvugo nyinshi zakoreshejwe mu gusobanura iki gitabo ariko ntabwo nigeze numvamo resilience ku giti cyanjye ndebye icyo iki gitabo gisobanura kurusha ibindi byose ni iyo resilience kumva ko umuntu uwo wabaye mu buzima wabayemo niko ubusobanura mu gitabo kuvuga ibibazo by'abanyarwanda muri rusange ariko ukabasha kugira ingufu zo kubivuga uko wabivuze harimo no kugaragaza ko wowe cyangwa se abanyarwanda urubyiruko bagenzi bawe uvugira mwanabashije no guhangana n'ayo mateka akomeye numva rero mu buryo bugari ari ikintu gifite icyo kivuze muri rusange urubyiruko rwacu nibyo rufite aya mateka asobetse cyangwa asobanyije ariko rwanabashije no kwiyubakamo icyo kintu cyo kumva ko rushoboye kandi rushobora guhangana n'ayo mateka njyewe nk'umuntu uba hanze y'igihugu kimwe mu bintu numva amateka yacu afitiye isi muri rusange ni no gufasha abandi bantu kwiga kubana n'ibibazo nk'uko twabanye nabyo nkaba nizera ko iki gitabo gishobora kuba uburyo nyine bwo gufasha abandi bantu abanyarwanda muri rusange ariko kandi n'abatari abanyarwanda kumva uko resilience yubakwa uko resilience ibaho mu buzima bwa buri munsi niko mbyumva ariko sinzi niba ariko Lorette nyir'igitabo abyumva ute wowe murakoze cyane niko mbyumva nanjye ni urufunguzo atari urw'abanyarwanda gusa ni umwihariko ku banyarwanda kuko rurafungura umuryango wabo neza ariko ni urufunguzo ku isi yose nari nshatse kubasomera iki gitabo abantu bagituye kugira ngo bishimangire ibintu wari uri kumbwira ndagerageza kubishyira mu kinyarwanda kuko biri mu cyongereza harimo abantu benshi batandukanye
aha harimo nabanje kugitura ababyeyi babapfuye muri Jenoside basize abana babo bakiri bato nibo babyaye twebwe tubona gutya nibo bambaye nagituye kuko ntabwo bumvaga ko hazaba ubutwari kuko umwana mutoya asize yazarera undi mwana ugana nkanjye cyangwa se unandu turi gukora ibikorwa by'ubutwari bitandukanye hakabaho abandi bafite imitima yicuza ako badafite ukuntu babigaragaza iyo umuntu umwe ufite umutima wicuza akoze ibibi byinshi ariko ubinashobotse wavuga ngo nubake u Rwanda rwose wenyine ariko ntabwo byashoboka nabo narakibatuye babwira ko nibatsabuje imwe niba mugenekereje nteba nibatsitara rimwe n'undakatsi irindi mu twa Rwanda rurimo rumuri nongera ngitura abantu bagize ubwana bwabo burimo ibibazo nabo babyeyi bacu n'abanyarwanda muri rusange muri ra myaka nyuma ya Jenoside yakorewe abatutsi 1994 nta kintu kimwe cyari cyoroshye ntabwo nari mpari ariko nabasha kubyumva mu mutwe wanjye ukuntu byari bimeze bagize ubwana bubumba butari ubwana kuko ubwana ubundi ni uguteta ni ukuhora uriririzwa n'ubusa ariko ntako bariraga nyine wabakoho gukomeye nabo narakibatuye mbabwira ngo noneho mu mutegura hazaza h'abana banyu mwe mutigeze mubona ukuntu watekereza ko uzabaho ukiri umwana wirukanwe nimuhategurira abana banyu buhagire heza ndongera ngitura abana noneho tungana bagiye bareka ibintu bakunda kubera ababyeyi babo cyangwa se nabyise inzozi kuko hari ibikubiyemo ari byinshi hari igihe ukiragenda ari bigoye harimo umwana wakundaga kugira ngo ni mwaka ukekikana mwabibonye yakundaga gukina umupira w'amaguru kandi birumvikana koko igihe u Rwanda rwari rurimo umupira ntabwo ari ikintu cyihutirwaga hari akeneye abaganga bavuriza indwara zo mu mutwe hari akeneye abubaka bubaka izo nzu zasenyutse hari akeneye abakora mu mabanki wongeraga hari akeneye abo ngabo rero hari abana benshi bagiye bareka impano zabo kuko ari impano ariko kugira ngo bubahe ababyeyi babo babumve bashimishe bakanemera ko u Rwanda rwanyuze muri ibyo bibazo bagomba guhangana nabyo hari ababishoboye hari urubyiruko rwabishoboye pe rurimo ruri gukora ruri kubaka ariko mu by'ukuri umwana azi kuririmba neza ku buryo yaririmba CS kavuga ko umwana azi kuririmba nabo narakibatuye ndababwira ngo bakomeze bubaka u Rwanda bo baba mu buryo bagisanzemo batashakaga kujyamo ariko mu buryo bwiza byose ntibitegeza ku byiza narabakomeje nyine kuko ntabwo babyoroshye gusiga inzozi zabo nanone ngitura abantu bashaka kuguma mu mwijima icurabindi rya kera ari abantu gifite ingengabitekerezo za Jenoside ntabwo nakeka ko bari igitangaza kubivuga gutyo kuko baba bahari imibare imwe n'imwe ababikoramo wenda babishimangira nshaka kubabwira yuko ubwiza bubarimo imbere bakomeza kurwanya bagakwiye kuba ari bo batwereka buri wese yakwiye kuba atwereka sinzi ukuntu vajari nabivuga mu kinyarwanda yakuba atwereka uw'imbere we mwiza kurusha ibyo bibi byamugajije ko igihe nikigera bakabivamo bazasanga tukibategereje twiteguye kubaka u Rwanda rwiza twese twifuza abanyuma nagituye rero ni abo bantu bakonje munsi y'umukororombya bose muri rusange ndatekereza nyuma y'ikino gitabo ari igihe cyo kwaka sinzi n'imifuka yo muri byumve kuzana urumuri umuri munsi y'umukororombya noneho ni mwake twese tubibone mvuze rero aba bantu bose bari nagituye urumva ko ari abantu barwanye bagaragaje ubutwari mu buryo bwabo nta kintu buri wese urugendo arimo ni rw'abazi neza niwe uba wapima ubutwari bwe buriya bishatse umunesi yabishatse yavuga ko ari intwari kuko niwe uba uzi ibintu neza anyuzemo ariko bose rero mbashyize hamwe u Rwanda rurimo intwari nyinshi kuko buri wese ubuzima yaciyemo kiriya gihe ni ubutwari kuba agikomeje agiseka agiciyubaka umunsi ku munsi adacitse n'intege rero ndakeka ko ukurikije abantu nagituye birabigaragaza rwose ko resilience igomba kugaragara no mu isi yose ubisomye wakiyumvamo ndacyari inyuma ntabwo ndemera ndacyakonje mu isi mukora mbyo ndacyasigaye ugomba kwaka
wafashije Akariza Laurette kugira ngo agere aho ageze uyu munsi amurika igitabo twabonye kandi twishimiye turi benshi. Reka muhe ikaze. Murakoze cyane Fred Mfuranzima, urumwe mu bafashije Akariza Laurette kuba yamuritse igitabo uyu munsi. Uraza kuvuga inzu yagikoreyemo, inzira byanyuzemo, icyo twiteze mu gitabo ukurikije uko wakibonye, n'inzu cyakorewemo, of course uraza kuyitubwira, hanyuma n'intumbero cyangwa intego, kuko uyu munsi yari pre-launch, tuzabona na official launch. Murakoze cyane kumpa ijambo. Navuga ngo igitabo kiwe cyaciye mu nzira ndende mbere y'uko wenda duhura, kuko cyaciye n'ahandi, ariko aho kigeze kuri twe bwenda mpita mvugira n'iyo nzu ni Imfura Heritage Rwanda, ni publishing house ikora n'ibindi bikorwa bitandukanye, ni social enterprise ifasha urubyiruko mu kugenda bashobora gushyira impano zabo mu buryo, yaba abandika ibitabo, abaririmba n'abandi. Dufasha rero abantu bakiri batoya gukoresha impano zabo ariko mu bintu bifitiye akamaro igihugu, atari igihugu gusa na Afurika muri rusange, ndetse na sosiyete nyarwanda ibifite ibintu byinshi cyane ikeneye ko abantu bashobora kubona ibisubizo byabyo. Rero dufasha rwa rubyiruko kwishakamo ibisubizo. Rero ni nayo nzira twacishijemo ibya Akariza Anneli Laurette, ashobora gukusohora igitabo cyiza nk'iki ngiki abantu bose bakunda bakunze gifite message yumvikana. Ariko icya mbere cyabayeho nuko yagize igitekerezo, nicyo cya mbere. Icya kabiri natwe tumufasha cya gitekerezo ko gishobora kugira umurongo, yego, kikagera ku bantu benshi, ndetse kigafasha n'abandi bantu benshi muri sosiyete nyarwanda. Imfura Heritage, yego, ifasha abanditsi gute binyura mu zihe nzira? Ni publishing house, ariko nagira ngo ubwire abanyarwanda badukurikiye, mbese igitabo mwagifashe kimeze gute, mukirekuye kimeze gute, niki gishobora guhindura kuri sosiyete nyarwanda? Yego, igitabo bundi kiza ari ibitekerezo by'umwanditsi bitaratungana neza, niko navuga, rero akabamo kubitunganya, kubyeditinga, ubwo no kubikosora, bigaca mu maboko y'abandi bantu muri publishing house babasha kukeditinga ku buryo kivamo inkuru itarimo amakosa, idafutamye kandi inkuru yumvikana, inafasha sosiyete. Rero dufasha igitekerezo cy'umwanditsi kuba twakinoza. Ikindi ibyo dufasha umwanditsi from the scratch, hari igitabo kiwe akizana nyine, umva ari igitekerezo, tugamufasha kugira igitekerezo cye kijye mu buryo kibe n'icye koko, kuko iyo ufite igitekerezo kitarabi cyangwa kidafite copyright, kidafite nyine copyright mu Kinyarwanda nuvuga kuko ari icye bwite, niko navuga umwihariko w'igitabo kiwe. Ikindi hari no kugishyira ku rwego ruri standard mu rwego mpuzamahanga, igitabo cye cyanditse mu Cyongereza, ariko twavuga nibura tucyandike ku buryo nubwo cyandikiye mu Rwanda kikandikwa n'abantu bakiri batoya kijya guhangana n'amasoko mpuzamahanga. Akenshi tugira ibitabo mu Rwanda bitari kritiko cyane nka biriya, ariko iyo kibonetse murageza kugikora, wumviye ari pre-launch, dushaka no kuzakora launch n'izindi nitubona n'ubundi bushobozi tuzajya no kubikora hanze. Ariko ni ibintu bifasha sosiyete nyarwanda kugaragaza ya mitekerereze, ubona ko igitabo cye kigaruka ku bikomere urubyiruko rwahuye narwo cyangwa ruhura narwo rwavutse ariko nyuma ya Jenoside. Urumva byerekana isura nshyashya ya transition trauma, ariko nabyita umwana nkuriya wabyanditse bimubaho, ni ukuvuga abashaka kuntu kuberijwe abandi. Icyo ni kimwe. Cya kabiri ni ukwerekana koko bya Jenoside, bya kwenga Jenoside igira ibimenyetso. Turi mu gihe abantu noneho bahakana Jenoside, ntabwo dufite noneho n'igihe abana batoya batangira kwandika kuri ya Jenoside bakareka abantu koko yabaye, bakabyandika mu buryo buri standard mpuzamahanga, ku buryo n'isi yose itangira kumva ijwi ry'Abanyarwanda, bakandika iby'ababyeyi babo bababwiye, bakandika iby'ababyeyi babo baciyemo batabashije kwiyandikira, ndetse bakandika n'izindi nkuru z'Abanyarwanda dufite zire inspiring zitari Jenoside gusa. Inkuru zishobora gufasha sosiyete nyarwanda kuba healed, kugukira ibikomere, zishobora gufasha isi yose muri rusange kumenya u Rwanda kandi tukagira isura nziza. Akariza Laurette wamufashe, navuga nk'uko byakomeje kuvugwa, atifitiye icyizere uko wamubonaga. Uravuga ati ntushobora gukorana n'umuntu utifitiye icyizere. Ibyo bintu sibyo? Nibyo. Ibyo bintu nibyo. Uko wamubonye nuko umubona ubu, hari icyizere ubona mu banditsi, hari inyungu yindi ubona mu banditsi? Mbo, icyizere kirahari ariko birasaba izindi mbaraga nyinshi.
hari ugufasha ibintu kukubikunda kuri we cyangwa kuri muri rusange ndacyari kuri muri rusange naho kuri Lorette we ikintu namubwiye wumvise ko mu bahamya yatanze amaze kwigirira icyizere yari nabashije ijambo ry'uyu munsi ryari icyizere no kuvuga ngiye muye n'umuntu adafite icyizere nabwo ati nge nanga umuntu utagira icyizere mvimubwiye byamushyizemo imbaraga mbona ko afite umuhate koko azana yankuriye turayikora ariko ikintu cy'ambere kibaho biravunanye ibintu byose nibiracyari bishyashya hamwe na hamwe kandi bisaba ubushobozi bwinshi no kuvuga rero muri societe muri rusange gufasha ubwanditsi bugatera imbere ni ikintu cyiza gufasha abana nk'aba bafite ibitekerezo nk'ibi bandika bakagera kure nange ubwanjye ndumwanditsi ariko nzinzira bigoranye kugira ngo umuntu abe yapublish rero mama nagize igitekerezo bakamfasha nabandi birasaba ko leta ishyiramo imbaraga n'imiryango yikorera ku giti cyabo n'abantu ku giti cyabo bafasha abanditsi bagura ibitabo byabo kugira ngo niba yanditse igitabo kimwe atashyira kwandika n'icyakabiri n'icyagatatu n'ibindi byinshi yandikiye n'abatandika rero numva haba n'uburyo bwihariye bwo kubafasha burenze ko ari umupublisher gusa ushobora gufasha umuntu no akamufasha n'ibi byombi byose na nyuma yawo ariko akabamo n'abandi bashobora gufasha kuko abonye ko umuntu wese wari uhari wese aba inspired ni ibintu bifasha societe nyarwanda mu buryo bwinshi cyane burenze bumwe numva rero ku giti cye kumufata nta kizere ifitiye ubwabyo biri mu gitabo nuvuga resilience kwa kunda abanyarwanda ba adapt ibintu byose umvise ko abana bitinzeho ubwabyo kuba nta kizere ari ifite akaza kukibonamo akanandika ibintu by'inspiring abandi bantu nawe afite ibyo bikomere nk'uko abandi babifite ariko akabirenga akaza agafasha n'abandi niyitekerezeho ari nacyo cyatumye mfata igitabo cye cyane ntago yigeze yirebaho wenda nk'igikomere cye gusa ko yarebye n'iby'abandi ni ukuvuga rero ni mu gitabo cye kirahura n'ubuzima bamwe abanyabana b'abanyarwanda kuba babasha kuva mu bikomere kuba babasha kubihagarara mu kigabo bakaba bavuga inkuru zabo bakaba bazikoresha bigisha abandi bakaba banagira icyo bakora mu buryo bwo gufasha igihugu mu gukomeza mu rugendo twihaye rwo gutera imbere mu buryo buri rusange hanyuma iki gitabo yari pre-launch twitegure launch official launch rya official launch turi kwitegura ako twumvaga ko tuzakora izindi pre-launch studies nyinshi zitandukanye hirya no mu gihugu nyuma y'izo pre-launch nibwo tuzafata umwanzuro wa launch ariko twatekerezaga ko yaba hagati mu kwa gatatu cyangwa se mu hagati y'ukwa gatatu n'ukwa kane ni ukuvuga nibwo duteganya gukora launch ariko dufite izindi pre-launch nyinshi zitandukanye abantu bazagenda bazibona hirya no hino mu bigo by'amashuri naho tuzagerayo tuninspiringe n'abandi bantu bashaka kumera nka Lorette tunage no mu yandi ma libraries n'ahandi hantu hatandukanye tujye dukora ama event nka imfura hanyuma yerekane umusaruro wavuye mu gikorwa yakoze n'abandi bazamwigireho akabazo ka nyuma k'amatsiko muri pre-launch twakomeje kubona ababyeyi be cyane cyangwa bamwegereye umuryango we cyane cyane na akabazo k'amatsiko nshobora kubariza umwana wicaye mu rugo ari kumwe n'umubyeyi umubyeyi utazi ibyabamo umwana utazi neza niba ababyeyi bamushyigikiye ni ibintu bisanzwe bibaho ariko ndagira ngo wowe nk'uwateguye iki gikorwa umbwire ishusho wari witeze n'impamvu wabikoze gutyo ngiye impamvu nabikoze kunguko na byaturutse kuri story yanjye na naje kubona ko udafite support ya famiye byagora ko inzozi zawe zigeraho ikintu kimwe ikindi kintu nabonye nararebye ndavuga ni naramukaje urumva nge ndamufasha turi mu kigero kimwe cy'imyaka already abana bafite inzozi nyinshi na inspirations abantu bakuru batamwumva bigoye ko abantu bakuru bumva inzozi abana bafite z'iki gihe umva kubwira nk'ubiye ngo giye kwandika igitabo aita yumva ari ibintu nyine binini cyane by'abaprofesori n'abandi shuri tugiye kuba mu ishuri biba bisaba ngo ubikore mu buryo buri professional ariko n'ababyeyi bebereke ko ariko bimeze niba twabatumiye bose bagiye banezerewe bavuga bahiga ati tugiye kumufasha ni umwana wacu nibakora kuko ni ukuvuga ngo barebonaga ko afite iyo mpano ariko bakavuga ati se bizaca mu buhe buryo ariko iberetse ko hari possibility nyeka ko ari nacyo nyine ababyeyi benshi babura babajyana bavuga ngo ntabwo ababyeyi babashyigikira ariko bababura kumva ko ibintu bishoboka nigiye natwe nk'urubyiruko dukanguke ibintu dukora tubikore neza tubikore mu buryo buri professional tubyereke abantu bakuru tubereke ko dufite inyota yo kugira ikintu dukora hanyuma umuntu agufasha araho wageze wifasha niba bamaze ati tubanze tubikore igitabo gisohoke abandi bazagufasha ariko igitabo cyasohotse ubu rero ubwo babibonye babikunze n'abandi babyeyi aho bari batangiriye abana bafite impano mu ngo zabo bo kubaryamisha batangiriye babashyigikire babizibibutse bazibibutse bashaka abantu nka twe wenda twege duteze impano zabo imbere tubafashe tubagire inama wenda
nabo bazagira icyo bibamarira bibaha akazi dore abantu abajeneshi babuze imirimo kandi bafite impano baryamanye bashaka kuzibyazamo imirimo n'ibindi n'ibindi numva rero dufite urugendo rero rwo kugenda dusaba n'abandi bose bari kudukurikira ko bagomba gufasha uru rugendo ni urugendo rukomeye bafashe akariza bafashe n'abandi bana bari muri sosiyete bafite impano bafashe n'imiryango y'abajene nk'iyi yacu twazanye kugira ngo dufashe abandi bagenzi bacu n'ubwo natwe dukeneye imbaraga kugira ngo dufashe abantu bigere kure kandi nshima Imana cyane ko tumaze kugera kuri level yo mu rwego rwo hejuru ku buryo no mu mahanga babiha agaciro uvuga rero niba dushobora gukora ibintu bibiri ku rwego rwa standard mpuzamahanga n'abandi bantu numva kudufasha byakorowa cyane ushimire cyane ubwo nakagaruka ndakeka yego murakoze cyane kandi murakoze kuhora mudufasha no kutuba hafi Sango Star ni inyenyeri muri cya rubanda tuzahora tubafasha kandi niko kazi kacu bihe byiza. Ciao, ciao.